Aka karere ka Rutsiro ni kamwe mutwiganjemo mashyamba hagizwe n'ibiti by'inurusu zikurwamo imbaho n'amakara byoherezwa mu mujyi wa Kigali. Abaturage bavuga ko ariyo zingiro ry'ubukungu bwabo. Niyo zahabu yacu, niyo petroli yacu, ibyo bishimbo byacu n'iyo kawa yacu. Ayo mashyamba bavuga ko ariyo zingiro ry'ubukungu bwabo. Bamwe mu baturage bayafite bo mu murenge wa Ruhango w'aka karere baravuga ko bari gushyirwa mu bihombo na banyiri inganda zitunganya amababi y'ibiti by'inurusu bikurwamo ibintu byoherezwa mu mahanga ngo bikaza gukurwamo imibavu n'ibindi. Baje muri uyu murenge bakigabiza amashyamba yabo nta kuganirizwa kubayeho, bagakokora amababi y'ibiti by'inurusu bigize amashyamba yabo. None ubu ngo ayo mashyamba akaba yarabuze abayagura, ibyo bahero basaba inzego zitandukanye kubafasha bagakurikirana abanyiri inganda. Oya, ntabwo twigeze tuvugana nawe, tubona bayituyemo bakaza bagakonda batabihawe. Nuko bakonda amababi yagombye kurera igiti kikazamuka, bakakonda bakajyana mu nganda tutazi na nyirazo. Bagakonda amatabi baturutse hejuru hakaba n'icyo baca umutwe, noneho bagiciye umutwe rero ntabwo kiba kigukuze. Biraduhombya ishyamba ragenda karikokora, yamara kokora kokora bikaba birarangiye. Nuko iyo ugurishije ishyamba ayo mababi niyo aha agaciro ishyamba, kuko haba hariho amatabi agomba kuvamo amakara. Ubwo rero baragenda bakayakonda nk'uko mwabyiboneye, bakayakonda bakayavanaho, ubwo igiti kikaba gitaye agaciro n'ishyamba ritaye agaciro. Mukatuvuganira bari abantu batwangiriza, kuko bari mu nyungu zabo twe tukaba turi mu gihombo. Tariki 22 z'ukwezi kwa 10 k'uyu mwaka, ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro bwandikiye banyiriza inganda bubasaba ko bahagaritse ibikorwa byabo bakabanza kugaragaza aho bakura amababi bakoresha mu nganda zabo. Gusa ibyo nibigeze babikozwa bakomeje gukora, kuko n'igihe umunyamakuru yakurikiranaga iyi nkuru ahakoreza inganda yahasanze amababi y'inurusu n'abana bari bayazanye mu mifuka, gusa babonye itangazamakuru bahita biruka. TV na Radio One byasanze banyiriza inganda n'abayobozi babo badahari, hari abakozi basanzwe bima umunyamakuru nimero z'abakoresha babo kuko ngo bababujije kuzitanga. Gusa umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Rutsiro Mutembe Tom yabwiye TV na Radio One uko bari gushaka ukuntu bahuza banyirizo nganda n'abafite amashyamba. Nibyo koko twarabandukiye tubibasaba, kuko hari complaints z'abaturage bavuga ko amashyamba yononwa ndetse n'abariya b'icyayi bazapfunda. Icyo gihe rero baratwitabye, haza umuntu munini yibu umuyobozi ubishinzwe ndetse n'urwo ruganda rukora rukamura ari amababi. Ubu rero bagiye kujya bagirana commitment n'abaturage, ibyo bakora ni ibintu nabyo by'ingirakamaro. Uretse banyira amashyamba bataka ibihombo bari guterwa n'izi nganda, abazituriye nabo bavuga ko iyo bacyaniriye ayo mababi y'inurusu ngo umuntu ukuyaturukamo basanga mu ngo zabo, ikibazo ngo kikaba gikomereye kukuba ngo aho zikorera hadacungiwe umutekano. Ibyo ngo bigatuma hari abana bajya aho zikorera bakanywa ibiva muri ayo mababi ngo bikarangira bagizeho ingaruka zitandukanye. Sinzi umuntu ngo agiye kubisabayo sanga umwana yabimweye, kizamahirwe ubwo rero muhereza amazi, mududa amazi ngize amahirwe mbona arakize. Amategeko ajyanye n'inganda avuga ko igihe umuntu agiye gutangiza uruganda agomba kugaragaza aho azakura ibyo azajya atunganya, hakanarebwa n'ingaruka z'ibyo azatunganya ku bidukikije bizwi nka environment impact assessment mu ndimi z'amahanga. Gusa ibyo byose hari inganda zitangira bidakurikijwe, bamwe mu baturage baba bazituriye bakavuga ko ngo bishobora kuba biterwa n'ubushobozi bwa ba nyirazo. Ibisaba ko bashinzwe iby'inganda n'ibidukikije bakwiye kujya bamanuka hasi kureba niba izo nganda zubahiriza ibyo ziba zaragaragaje mu nyandiko. Atanazi Munyarugendo mu karere ka Rutsiro.